Abashaka kumuryanye ni gute wambwira uko nagakunze ubone terete maze akemera reka tuvugishe ukuri twese turi abagabo nawe waba wanamukunze Kadafi bro mata nshuti subiza amerwe mu isohoyo kuko yamariye umutima we nubwo uri igisore amatuza iyo yigamye mukanje aba yumva ari icy'Aburahamu nshuti yanjye ritera kunshuka jya umenye ko nari uruhinja nshuti yanjye ritera kunshuka kubutakaza umwanya gusa yo sinuruhinja nzicyo ushaka sinuruhinja nanjye ndeba kure sinuruhinja sinuruhinja oboremo mbeshyabeshya mbwira ibyo akunda n'ibyo yangara ngo yikundire kashi ngo niba ntaryo mfite azisangira abandi reka nkubaze wowe umbwira ibyo ninde wakubwiye ko nteri ibiraka reka nguhishurire.